Reka nangire mbasuhuze mba ikaze mu kiganiro Business Talk, ikiganiro maze kumenyera ko tuba tuganiraho ingingo zitandukanye ariko by'umwihariko zirebana n'amakuru y'ubukungu ndetse n'ishoramari. Muri ino minsi twavuga yuko kimwe mu bibazo isihanganye nacyo ni ikibazo cyo kurebera hamwe uburyo abatuye cyase abaturage bose muri rusange babasha kwihaza mu biribwa, nuvuga ngo ikibazo cyo guhangana n'inzara. Ubuhinzi ni kimwe mu bishobora gutanga igisubizo kuri ibyo bibazo bijyanye n'inzara, ariyo mpamvu ibihugu bitandukanye cyane cyane ibihugu byateye imbere bikoresha imbaraga zishoboka zose kugira ngo bibe byahaza abaturage babyo mu biribwa, bikoresha ubuhinzi bishyiramo imbaraga zishoboka, aho amafumbire ndetse n'imiti itandukanye igenda ikoreshwa mu buhinzi. Ariko nanone ku rundi ruhande, ubwo buhinzi budakozwe neza ushaka kuba intandaro yo kuba inzara yakwiyongera, cyangwa se n'abari batuye isi bari bize ko bagiye guhangana n'icyo kibazo cy'inzara cyari cyugarije isi, ahubwo bashobora kurimbuka n'isi tukayobora muri rusange. Niyo mpamvu mu kiganiro cy'uno munsi turi burebere hamwe igisubizo gishobora kuba cyakemura ariyo nzara ndetse n'imibereho y'abatuye isi n'isi muri rusange. Icyo nta kindi ni ubuhinzi bw'umwimerere, tugenda tubona yuko bushobora no kuba butanga amahirwe atandukanye ari ku isoko ndetse no mu buryo bwo kwihaza, mu buryo bw'imibereho, mu buryo bw'ishoramari. Mu kiganiro cy'uno munsi rero turarebera hamwe ese ubuhinzi bw'umwimerere ni iki, kubera iki ubuhinzi bw'umwimerere. Ni ikiganiro tuzashobora gukora nta kurandi genyine nk'uko mumaze kumenyera, ndi kumwe n'umutumirwa ndetse na mugenzi wanjye Aline, mumaze kumenyera yuko adufasha kugira ngo twakire umutumirwa tuba dufite. Aline, urakoze Alphonse. Uyu munsi tugiye kugaruka ku buhinzi bw'umwimerere, aho by'umwihariko nkanjye ufite akarima k'igikoni ngiye kurushaho kureba nyine uburyo nanjye nakwihaza, ndetse natwe twese tukarebera hamwe uburyo twakwihaza, ndetse ahanini tukanamenya gutandukanya ubuhinzi busanzwe n'ubuhinzi bw'umwimerere. Cyane cyane ko ari n'abitiranya ubuhinzi bw'umwimerere, ubuhinzi gakondo, ubuhinzi nuvuga ngo ni ibintu bigoranye, ariko ubwo buhinzi uko turimo tubuvuga utaruye neza bushobora kuba intandaro yo kubura ikiremwa muntu, kubura isi muri rusange dutuyeho, ndetse n'inzara ikaba yadutera. Yes, ikiganiro cy'uno munsi rero tuba turi kumwe n'umutumirwa, nagira ngo tubanze tumuhe ikaze, abanze yibwire abadukurikiye, abasobanurire ni muntu ki, kugira ngo aze no kudufasha kumvira hamwe ese ubuhinzi bw'umwimerere ni iki, ni gute bushobora kuba igisubizo kwihindagura cyangwa se mu kwihaza mu biribwa. Karibu Lise. Murakoze cyane. Nitwa Lise Chantal Dusabe, nkaba ndi umuyobozi w'ikigo cyitwa Rwanda Organic Agriculture Movement. Ni local NGO ifite inshingano zo guteza imbere ubuhinzi bw'umwimerere mu Rwanda. Akaba ari ihuriro ry'abantu bose bafatanya ibikorwa bafite aho bahuriye n'ubuhinzi bw'umwimerere mu Rwanda. Yes, tumaze igihe dukora hari ibiganiro birenze nka bibiri twakoze, tugaruka ku iterambere ry'ubuhinzi, uburyo imbuto zigenda zongerwa. None uno munsi wabaye dutereka tugaruke none ku buhinzi bw'umwimerere n'impamvu yo kugira ngo bubeho. Ntabwo turi bujye kureya topic uno munsi, nayo duhita duheraho. Uri umuyobozi wa movement igamije guteza imbere ubuhinzi bw'umwimerere. Ubundi kuki ubuhinzi bw'umwimerere bugomba gutezwa imbere? Kuki ubuhinzi bw'umwimerere? Ubuhinzi bw'umwimerere bugomba gutezwa imbere kubera ko twe twemera ko aricyo gisubizo ku bibazo isi irimo guhangana nabyo muri iki gihe, haba ibirebana n'ihindagurika ry'igihe, ibibazo birebana n'uburwayi butandukanye mu isi. Niyo mpamvu twe kuri twe nka Rwanda Organic Agriculture Movement dutekereza ko ubuhinzi bw'umwimerere ari igisubizo ku bibazo isi irimo guhura nabyo. None se ubundi wenda nari nkubwiye waruhereye ku impamvu bugomba gutezwa imbere, sibyo? Uranabivuze, birumvikana. Ubundi ubuhinzi bw'umwimerere ni iki? Ubuhinzi bw'umwimerere ni ubuhinzi bukorwa abahinzi bitaye ku buzima bw'ubutaka, ubuzima bw'abantu n'ubuzima bwa environment. Ibidukikije muri rusange, ubwo nibwo twita ubuhinzi bw'umwimerere. None se ubuhinzi bwo busanzwe dufite uyu munsi, yenda nkagurikira ushaka gusanga ufite hektari mpinga ibigori, ubwo wavuga ko ubwo buhinzi burimo kubangamira environment cyane ko like conventional agriculture, ubuhinzi busanzwe, kuko ushaka kuvuga ati burimo kubungabunga ibidukikije, ariko kandi nka mu murima wanjye ugasanga nta kibazo mfite cy'ibidukikije, cyangwa se ntekereza ko ntacyo mfite, ubwo byaba bivuga ko nanjye nandi mu murongo w'ubuhinzi bw'umwimerere? Biragoye kuvuga ko wabubangamiye cyangwa se utabangamiye ibidukikije, ariko niba ukoresha, hari ibintu bikoreshwa. Iyo ukoresheje cyane amafumbire mvaruganda, ugakoresha imiti mvaruganda myinshi ku nshuro nyinshi, hari ibintu byangirika cyane mu butaka.
ubwo ya environment gwa rusobe rw'ibinyabuzima byinshi ari ibintu bipfa mu butaka ubwo rero twe tuvuga ko kugira ngo ibyo bintu byose ubwo buzima bwaba byo binyabuzima buzima bw'abantu byubahirizwe niyo mpamvu twamamaza tukanateza imbere ubuhinzi bw'umwimerere ni ukuvuga ubuhinzi budakoreshwa ibyo bintu byose tumaze kuvuga byangiriza bwa ubuzima bw'ubutaka cyangwa se ubuzima bw'ikirere n'ubuzima bw'abantu ubu ngubu muri no minsi cyase no n'umuhinzi urimo kurikirana ikiganiro cyacu ashobora kuba yarabitse ifumbire mvaruganda yagombaga kuzakoresha mu gihembwe cy'ihingwa kigiye kuza cyase arimo yirukanka ashakisha uburyo yayibona hari ufite imiti itandukanye ateganya kuzakoresha ariko akaba yumvise ikiganiro yavuga ati yukoresheje amafumbire mvaruganda mu murima wawe bishobora kwangiza ubutaka bishobora kwangiza ibidukikije ni mu buhe buryo ibyo bintu iyo fumbire ishobora kwangiza ibidukikije ni muwe ese hari ingero zifatika kuko nituvuga ngo bishobora kwangirika haba hari inyigo haba hari ingero nko buti reba nk'iki kintu bishobora kuba biterwa n'iki n'iki ingaruka ni iyi ngiyi Yeah, biragoye kuvuga kubona ingero mu Rwanda kwera ko nta bushakashatsi bufatika burakorwa ako tufite ubushakashatsi bwakozwe mu bindi bihugu bitandukanye akaba ari niyo mpamvu kuba mwantumiye muri kiganiro yaba nka opportunity yo gusaba ko hakorwa ubushakashatsi kugira ngo turebe ese ibyo turimo kuvuga dushaka kubona ingero zifadika ako izo ngero zirahari haba mu bindi bihugu byaho byakorewe mu Rwanda wenza ibigo bikora ubushakashatsi n'ibidufasha nabwo izo ngero twazibona Ni nkize wenda mu bindi ushaka kuduha nk'ingero ukurikije ibihugu byabayemo wenda n'ubyumva akavuga ati wabona no mu Rwanda aricyo gitera impamvu ineye ko mu bindi bihugu hakozwe ubushakashatsi ni nkize ngaruka zigenda zigaragara mu myaka yashize habayeho kwamamaza cyane gukoresha amafumbire mvaruganda kuko ari amaze kugaragara ko bisa naho turimo gushakisha ibisubizo kugira ngo tubashe kugaburira abaturage bahaze twihaze mu biryo ntabwo twavuga ko igihe cyose ubwo bushaka iyo fumbire yakoreshejwe twaba twarabonye igisubizo mu kwihaza mu biribwa mu bihugu byateye imbere aho bakoresha iyo fumbire nyinshi cyane ubu ngubu harimo kugabarimo kureba ni gute bagaruka muri bwa buhinzi bwa nakwita gakondo organic kugira ngo barebe ko bahakoreshwa amafumbire menshi cyane basanga ubutaka bwa bumaze kwangirika ku rugero rukomeye cyane ubarimo kureba ese ni gute basubira inyuma kugira ngo basubize ubuzima ubutaka mu gihe ubutaka bwacu bushonje mu gihe ubutaka bwacu burwaye ntabwo twatekereza ko ibizavamo byabasha kuduhaza cyangwa se byaba byujuje ubuziranenge n'intungamubiri twifuza kubona tukiri kuri iyo ngingo yenda yo kuvuga ati ibibazo bihari biterwa n'ubuhinzi busanzwe nge nashaka kugaruka ku buzima bwacu nk'abantu kuko waruvuze yuko buteri ibibazo kuri klima bigatera ibibazo mbese kuri environment bigatera ibibazo mu buhinzi bwabwo ari kuvuga no ku buzima bw'abantu muri iyi minsi ubona ko hari uburyo u Rwanda rurimo guteza imbere yenda imirire y'abana bakiri batoya kugira bazamuke ukabona ko hari uburyo bwo kwihaza bugenda buza nk'uko warubivuze ariko kandi se twabihuza gute n'ibyo bibazo yenda by'uburwayi bishobora kuba biterwa n'ubwo buhinzi cyane ko hari ubikomeje uvuga ati ubuhinzi busanzwe bufite ingaruka mbi ku buzima bw'abantu hari icyo navuze mbere kirebana n'ubushakashatsi twifuza ko cyakorwa no kubirebana n'ubuzima bw'abantu akaro ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko iriya miti dukoresha mvaruganda n'amafumbire bishobora guteza uburwayi butandukanye haba arimo za kansere cyangwa se imibyibuho ikabije cyangwa se abana bavukana ibibazo mu gihe ababyeyi batwite bahuye bafite aho bahurira cyane n'iyo miti n'ayo mafumbire bishobora kugira ingaruka ku mwana atwite ya kuri njye ibyo ni ibibazo bikomeye wenda dushaka kurebera hamwe twese ni gute twabishakira ibisubizo hanyuma se yenda ukabutekereza ko kubera ko urimo kuvuga ku buhinzi bw'umwimerere ari igisubizo ni gute ubwo ubuhinzi bw'umwimerere koko bwaba igisubizo kuri ibi bibazo by'uburwayi nka za kanseri yego mu Rwanda na statistique turabona zifatika ngo tuvuge ngo zaturutse ariko yenda dushaka gusipoza ko bishobora kuba bihari ese ni twavuga ko ari gute ubuhinzi bw'umwimerere bwakemura icyo kibazo ya
nkuko nabivuze ubuhinzi bw'umwimere ntabwo ari igisubizo nakwita kiri magique dutekereza ko ni kimwe mu bisubizo muri bya bibazo byose twavuze nkuko nabivuze ese ubutaka bwacu niturugo ubutaka nabwo buzaturuka mu magambo make ndokuvuga ngo ifumbire mvaruganda ibyo buri yes ibyo mu gihe tugaburiye ubutaka neza nabwo buzatugaburira neza nituburoga nabwo buzaturuka so kubugaburira neza no kubuha iki kuburoga no kubuha iki kubugaburira neza no kuvuga no kubaha bya bintu byose bikenewe intungamubiri igihingwa gikeneye bitagira umvaruganda nta ntungamubiri igihingwa gikenewe zibamo yego zibamo ariko nanone hashobora ko harimo nibindi bintu bifite ibyo ibintu byangiriza muri bwa butaka noneho iyo duhinze bya bintu twashize mu butaka wenda kaduhinge dutekereze duhinze nka karoti cyangwa se amasalade cyangwa se mu inyanya iriya miti duteraho biriya bintu byose dushyiramo iyo tumaze gusarura ugera mu rugo ukaje uhaha ku isoko ukagera mu rugo ugategura salade wenza abantu abanyarwanda nta nubwo baramenya ko ari ikibazo biriya bintu bifite ibibazo bikomeye nta nubwo abantu babyoza bihagije abantu bakarya salade biriya bintu byose uko twabishyize mu butaka birongera bikagaruka muri cya gihingwa uzikore natagera aratari ya salade arimo nashaka kurara atari itomati ushaka kumubwira atarisha none ushaka kumubwira no kuvuga ngo umuntu nimba mfashe umuti DDT cyangwa se roketi yes roketi hari ingaruka bishobora kugira ku kuko roketi ni umuti ukoreshwa mu kurwanya ibyonnyi mu bigori n'iki bitandukanye hari ingaruka y'icyo kintu kuko ndabiteramo ariko ngasarura nyuma y'ukwezi cyase nyuma y'ameza nga Yeah, nuko bushakashatsi twifuza ko bwakorwa ariko byo amakuru dufite nuko bica ko bafite igaruka. Muvoma yatangiye nta bushakashatsi mufite nuba nta makuru mwari mufite. Amakuru wenza bushakashatsi ntabwo bwako ntabwo dufite ibyavuye mu bushakashatsi mu Rwanda hako byakozwe mu bindi bihugu bituranye cyangwa se n'ibindi bihugu bindi kwisiba amazi ko rwo bushakashatsi uretse ko ariho n'imiti yabujijwe gukoreshwa. Kora ko babonye ko ifite ingaruka zikomeye cyane ku zima bw'abantu nk'imiti nk'iyi nka DDT ndumva bayarahagariswe gukoreshwa akusha gusanga hari abaturage bakiyikoresha kubera iki nta makuru ahagije bafite okay yes tumaze kugaruka none utubwiye navuga ko twibanze cyane ku by'ubuhinzi buri conventionnel nta nubwo turi inzira cyane ku buhinzi bw'umwimerere twavuze ko burengera ubuzima none se ubuhinzi bw'umwimerere ubundi wavuga ko kugira ngo menye ko ndimo nkora ubuhinzi bw'umwimerere nuko ndashyiramo ifumbire mu murima nuko mbikora ni gute navuga ngo ndi gukora ubuhinzi bw'umwimerere burengera ubuzima bukanengera ibidukikije bukaba bwujuje ubuziranenge bwose so ni gute namenye ko ndimo mbukora nuko udakoresha ifumbire cyangwa ifumbire mvaruganda cyangwa udakoresha ifumbire iyo ari yo yose reka mbone nuna kanya ko kugira ngo ntange amakuru hari ibyo abantu batekereza ko ubuhinzi bw'umwimerere ari ubwo bita ubuhinzi twakwita do nothing gakondo simbizi niba gakondo ari iryo jambo rikwiriye twakoresha kumva ko ibintu bireka bikikura ndeka umurima wanjye ngenza nshyiremo nanjye ubwo nuko ibigori nta kintu nshyiramo kugira ngo ubutaka butangire ubwo rero ntabwo ari ubuhinzi bw'umwimerere ubuhinzi bw'umwimerere bufite amahame bufite amabwiriza abugenga tukaba dufite ibyo twita principles amahame tugenderaho agera kuri kurane harimo ihame ry'ubuzima tukagira ihame rya ni kuvuga ubuzima bw'ubutaka ubuzima bw'abantu hakaba ihame rya twakwita rya ecology urusobe rw'ibinyabuzima hakaba ihame twita rya care kwita ku bintu kwita kuri ubwo butaka kwita kuri uwo muhinzi ukora ibyo bintu agahinga yahawe amakuru ahagije ku byo arimo gukora ni hame twita rya fairness ni ukuvuga niba umuhinzi abasha guhinga akagaburira abantu ese wowe iyo ugiye kugura uranatekereza ko ugomba nabyita contribution yawe kugira ngo uwo muhinzi nawe hagire igihinduka mu buzima bwe ni igiki wamufasha ni situation ya win-win principle ya fairness ni ya win-win umuhinzi akugaburire ariko nawe abashe kubaho neza n'umuryango we yesu ayo ni amahame ane agenga ubuhinzi bw'umwimerere hejuru y'ibyo iyo umaze guhinga
hagomba kubaho ikintu kigaragaza ubuhinzi bw'umwimerere ni gute butandukanye n'ubundi buhinzi. Iyo ugeze ku isoko ugasanga inyanya ku isoko, ese wamenya ko zitandukanye? Ubu ngubu hari abantu bamaze gutangira gutekereza cyane ku mirire yabo. Mu gihe ibyo bintu bitagenzuwe bibonerwe n'icyemezo kigaragaza ko ari umwimerere, ni gute wabitandukanya n'ibindi biryo usanze ku isoko? Niyo mpamvu hari ibyo processes ya certification muri organic kugira ngo ubone n'icyemezo kigaragaza ko ibyo bintu biri organic aho wabisanga hose. Niba uri n'umuguzi ukaba ufite ubwo burenganzira, niba ngiye muri supermarket cyangwa ku isoko, n'uburenganzira bw'umuguzi kugira ngo yihitiremo ibyo abasha kurya. Ni n'amahitamo y'umuhinzi kugira ngo amenye ko ari ubuhinzi buri twakwita muri conventional na organic cyangwa se n'ubundi bwose pratique zindi zihari. N'amahitamo y'umuhinzi, n'amahitamo y'umuguzi, bagomba kuba bafite izo options zose. Niyo mpamvu twamamaza organic, ntabwo ari kugira ngo tugire uwo tubangamira cyangwa se n'ukuzuzanya. Yego. None se wowe ubundi warubikomoje wenda uvuga uti amahirwe n'amahitamo n'uburyo ukuntu wari buze bya win to win. None turebere hamwe ubwo buhinzi butari gukoresha ifumbire bwubahiriza amahame y'ubuzima n'ibidukikije n'iki, uretse ibyo by'ubuzima tugiye ku isoko, sibyo? Amahirwe arimo nono ahagaze gute, opportunities ziteye gute, ibiciro se nimba ari win to win kandi biri muri principle, haba abantu bagena ibyo biciro bigenda gute, ibiciro bihagaze gute iyo compare n'ubuhinzi busanzwe kugira ngo umuntu yizere abavuga ati reka nkore biriya bintu? Ubuhinzi bw'umwimerere mu rwanda amahirwe menshi cyane, uretse ko ku isoko ryo mu Rwanda biracyagoye cyane. Niyo mpamvu ibiganiro nk'ibi ari ukugira ngo dukore n'ubukangurambaga kugira ngo ese umuntu yifuje ibintu biri organic ku isoko ryo mu Rwanda abibona hehe? Igihe kiba n'ikibazo gisubiza uhita udukora n'icyo gisubiza ubundi, kuko biracyari ikibazo. Ariko umaze kumutera ubwoba ngo ntiriri inyanya yaguriraga hano ruguru muri karitsiye, ntacyo nari inyanya ziri organic aragurira hehe? Yes, ya twarimo tuwe mutubwira ko ibyo ni ibibazo tugifite. Niyo mpamvu twese tugomba gufatikanya kugira ngo turebe ko twabona igisubizo ku isoko ryo mu Rwanda. Ako ku isoko mpuzamahanga dufite ikawa, icyayi, hari dufite na koperative ihinga inanasi bohereza mu Faransa, ziri certified organic, bafite isoko ryiza cyane. Umuguzi wabo wa koperative inanasi za Kirehe twahuriye nabo muri exhibition ibera mu Budage rimwe mu mwaka, tubonamo inanasi zo mu Rwanda zirimo kugurishwa muri exhibition mu isoko ry'Iburayi. Iyo ni ishema ku gihugu. Batubwiye ubuhamya baduhaye nuko inanasi zabo bazicuruza, bazohereza Iburayi zumishije, ziri organic, zihingwa muri bubahije amahame nababwiye. Iyo zigeze ku isoko ikiro cy'inanasi zumishije bakigurisha amadolari 15 ikiro kimwe cy'inanasi. Ya noneho ukompare ngo cyavuye nko munana sizingahe ugiye bashakwa bivuga nko simbizi sinababajije, ako nta inanasi imwe batubwiye ko inanasi imwe iyo bagiye kuyigura iyo bayibazanye kuri koperative ikiro cy'inanasi bagigura amafaranga 130 ikiro cy'inanasi. Ikiro cy'inanasi bakumisha ikiro cy'inanasi yumye ikavamo ibiro 10 ikavamo amadolari 15 iyo ikiro cyuzuye. Ariko ubwo ikiro cy'inanasi mbisi ntabwo nigeze kijya mu kiro cy'inanasi, ariko uko byarenga ntizarenga inanasi 10. Yes, bivuga ngo gushoramo igihumbi ushaka gukuramo ibihumbi 15. Yego, hari n'amahirwe akomeye cyane. Hari n'ubuhamya mu kawa, mu cyayi, ibiciro biratandukanye cyane iyo bigeze kuri ku isoko mpuzamahanga rya organic. Byanagaragaye ko higeze kuba ibibazo muri coffee, aho conventional coffee igiciro kigeze kumanuka cyane. Abanyarwanda ntabwo banywa ikawa, nta nubwo tunywa icyayi. Ubwo nari guhita nanabizaho ukurikije ibintu waruvuze, products zimaze kuboneka, hari inanasi zirahingwa zinacuruzwa mu France, hari coffee, yes, Iburayi en general, hari coffee
nayo n'abanyarwanda bise bivuga kuti ntibagira umuco wo kunywa kofi iragenda hari icyayi kiragenda ese umuntu nahita yibaza ati ubwo buhinzi bw'umwimerere n'umutubwira nubwo abazungu nubwo abakire twe abanyarwanda ntibitureba reka twirire ubwo ni cyaka kibazo cy'imyumvire niyo mpamvu rowamu ishiramo imbaraga nyinshi cyane mu kintu kirebana n'ubukangurambaga kugira ngo twumve ese ibintu byiza byose tugomba kubyohereza hanze ese twe ntabwo twabihinga tukanabibona ku isoko ryacu muri programme dufite muri rowam harimo guteza imbere ubuhinzi bw'umwimerere ku bahinzi bato bato hari ukuntu bishyira hamwe bagakora ibyo bita ama participatory guarantee system PGS nibyo turimo kwamamaza n'uburyo abahinzi bishyira hamwe noneho bakagenzurana hagati yabo kubera ko muri certification ikintu cha certification ni process ihenze kubera ko mu Rwanda abo bantu nta kigo gitanga certificate dufite mu Rwanda ntacyo ibihari dufite byinshi kandi kugira ngo acuruze byitwa organic rwagomba kuba afite certificate yes no kuvuga ya cooperative kugira ngo wabone ya certificate ni urugendo rurerure cyane no kuvuga wa muntu benshi babategera indege bakaza mu Rwanda bakabacumbikira mu gihe cyose barimo kubakorera audit ibyo byose ni kiguzi kuri cooperative cyangwa se kuri company niyo mpamvu bavuga ko certification ihenze tugize amahirwe tukabona ikigo gitanga certificate mu Rwanda byaba ni gisubizo kuri bya bibazo byose dufite na cya giciro cya certification abantu batinya cyagabanuka noneho kubera ko umuhinzi muto ntabwo ibyo amafaranga yabasha kuyabona niyo mpamvu turimo guteza imbere ayo ma PGS abahinzi bihurije hamwe bakagenzurana hagati yabo ku buryo bagera ahantu iyo bameze kuzuza ibyo basabwa byose babona icyemezo ibiryo byabo umusaruro wabo ukaba uri certifié organic ibyo rowamo ifitiye ubu ububasha n'uburenganzira bwo kubikora dukomeje warukomeje kuvuga ku kintu cy'umusaruro binyibutsa ko ubusanzwe mu buhinzi busanzwe hari ukuntu abaturage baba bafite umusaruro mwinshi hanyuma nyine bagira ikibazo cy'isoko ugasanga babonye ubufasha bwo kugira ngo babashe kubona isoko se nk'uyu munsi kurimo kudukangura gukora ubuhinzi bw'umwimerere niki kitwemeza ko twewe twabona isoko ry'umusaruro wacu mu gihe twe twakoze ubuhinzi bw'umwimerere hari gahunda se mwaba muteganye nda zihariye zituma ibi umusaruro wanje uri bubone isoko ry'abawukeneye yenda nkaho imbere mu gihugu buri wese siko yenda ari buhinge ikawa se cyangwa inanasi hari uri buhinge imboga zikenewe hano ese mwafasha imboga akenewe ibijumba akenewe umuceri akenewe ibirayi akenewe inyanya akenewe amashu biba ngo umuntu uri bwite kubuze ukeneye kwita ku buzima bwe avuga ati kuva kwa mbere bya ku cyumweru ndi kuryo organic ubwo ababyifuza bakwegera rowam dufite office igikondo tukaganira twaganira mu byo dufite harimo guhuza umuhinzi n'isoko mpereye ku masoko yo hanze niho tumaze hari umuguzi yaje mu kwa gatatu twahuriye nawe mu Budagi tuganira nawe kuri opportunities ziri mu Rwanda nyuma y'igihe gito yaje mu Rwanda ubu ngubu yatangiye kugurira ikawa cooperative singi kawa ziri organic hariho nabandi baguzi dufite bari mu Budagi bifuza kugura ikawa n'icyayi biri organic by'u Rwanda ako nanone ese hano wacu mu Rwanda ayo mahirwe abanyarwanda twese tukeneye kurya ibintu bizima nakangurira n'urubyiruko ushaka gusanga urubyiruko bicara ngo babuze akazi ako harimo amahirwe harimo opportunity harimo business usho ufunguye agaselling point ahantu wenda nko muri Kigali abanyakigali bakamenya amakuru ko ibyo bintu biri organic usaba kire wabona aho bashyira kwete ntabwo wabura ntabwo naraza ku kibazo gikurikiyeho ndabanza nibutse abadukurikiye yuko cyane cyane n'abakurikiye ikigano cyacu ubwo twayiteguraga ku mbuga nkoranyambaga ari n'undi dufashe wenda ugende ureba comment zero cyangwa se n'ibibazo bashobora kuba babajije ushobora kuba watwandikira ubutumwa bugufi kuri nimero kuri ekara tukagenda tubaza umuyobozi turi kumwe ako kantu warukabuze wenda kuba wafungura tugira ubu twinjiye mu kureba amahirwe nyine ari muri ubu buhinzi muri business muri rusange aravuze uti ufunguye aga shopping point ahantu
ubu ngubu ndamutse ngafunguye ni ibihe bintu nabona bidoroga nika nshobora gucuruza byinshi dufite bya bimbuto cyangwa se imboga ntabwo turabasha kuzisetifya organic ako dufite abahinzi babikora mu buryo bwo bubahirije ari amahame yose nababwiye bari muri urwo rugendo bamaze kwishira muri zo PGS groups bari muri urwo rugendo dufite abakora bari muri agroecology bakora ubuhinzi bubahirije ya mahame nubwo bataraba certified organic ako barahari barimo kubikora nibo twifuza kubanza kugeza ku isoko ku buryo iyo ako gasoko uwo muntu ari buhahire ari bube yizeye aho ibyo bintu byavuye kwera ko nico kibazo ubu ngo abantu bafite nusanga ibintu ku isoko rya Kimironko ntabwo umenya ngo ibintu byavuye hehe twe turashaka kureba system twashyiraho ku buryo dukreye ikizere kuhaba ku muguzi akabazi ngo ibi bintu byavuye ahantu hizewe izo mbuto cyangwa se imboga akabasha kubirya yumva nawe atuje mu mutima kubera ko abyizeye ko bitatewe mu rokete cyangwa se ya bya bindi byose twavuze yenda wari utangiye uvuga guhanga imirimo ku rubyiruko urumva natwe turi urubyiruko kandi icyo ni ikibazo ndashaka kubihuza n'iki kibazo tumaze iminsi dufite cy'ikawa ikigaragara nuko agaciro n'umusaruro w'ikawa agiye ugabanuka ntago nzi impamvu yenda nawe waza kubitunyuramo ariko kugira ngo tubihuze turebe ese ni gute yenda ubuhinzi bw'umwimerere mu bushishikariza urubyiruko ku buryo yenda n'iki kibazo cy'ikawa hanini ikiri ubuhinzi bukorwa n'abantu bakuru hinjiramo urubyiruko ariko noneho rugakora ubu buhinzi ku buryo bw'umwimerere n'umusaruro mwiza dufite programme nyinshi mu byoro wamikora harimo kongera ubushobozi bw'abafatanyabikorwa ubu ngubu turimo gushyiramo imbaraga nyinshi cyane mu rubyiruko n'abadamu muri mu bikorwa dukora muri ubu ngubu dufitemo training amahugurwa turimo gutanga dufite gahunda yo guhugura abo twita aba multipliers ni ukuvuga abantu abatubuzi ako ntabwo ari abatubuzi b'imbuto multiplier ni ugutubura ushobora gutubura ubumenyi ushobora gutubura ikintu cyose ushobora gutubura twe ni muri mu rwego ku birebana n'ubuhinzi abatubuzi b'ubumenyi dufite gahunda yo guhugura abagera kuri 360 muri abo ngabo tumaze guhuguramo 180 abarenga 180 dufite team yaba nakwita bamaze kugira experience mu guhugura abo twita master trainers nibo badufasha bafasha ruwam kugira ngo tubashe guhugura abo bantu tumaze guhugura urubyiruko rwinshi cyane bamwe bamaze dufite ama group WhatsApp duhuriraho nabo batanga ubuhamya ko ayo mahugurwa yabagiriye umumaro munini cyane abaramuhugura tumara bamara iminsi 5 babahugura organike ibirebana guhinga ni gute kuwabyongerera agaciro ni gute ibirebana certification ibirebana n'isoko bamara iminsi 5 nabyita bakijijwe ya mu minsi 5 haba harimo amakuru menshi cyane so dutekereza ko nibageri wabo kubera ko iyo duhuguye abantu umuntu tuba dutekereza ko nawe ashobora kuzahugura abahinzi nka 50 groupe z'abahinzi babiri 25 ubwo abantu 360 bamara guhugura buri muntu agahugura abantu 50 tuzaba dufite 18,000 by'abantu abahinzi baza bamaze kumenya amakuru bafite n'ubumenyi ku birebana n'ubuhinzi bw'umwimerere muri icyo gihe dutekereza ko ari impinduka zizagaragara mu buryo dusanzwe duhinga cyangwa se kongera agaciro ibyo dukora ubutumwa abantu